we turasanye ndakubwiye ngo uriya mugore azongera kwinjira ahangaha ariko ntakibamo cyangwa nakiriho mbere yuko aza banzo nyice hani sunu urabona agasuzuguro uraninjira nunansuhuze ukaza ukakaza ushaka ikirara nka kiriya we hakubyo bagoye nawe buragushiramo wanjije ndavuze ngo sohoka umusange aho hari numva izakubwira sohoka untera ibitugu ugenda umusange Gezaho mama muri mu bwonko kuko mfite stress zatuma nanakwica wowe nkakukura umutima nkawurya nkawe cyo biri kureba umbabaje rero umba Chantal wanjye reba hano utazongera kumenyera n'ikindi gihe wongera kumenyera ahita nguheza umwuka nasoni niba ndi umukozi wawe wanyu ngende umucakara wanyu ugomba koza kumenyera uko ushaka wowe urabona angana nkawe urabona angana nawe ndaza kubibwira mama asa kubibwira nyoko se yangira ati ahubwo n'ikindi gihe rero nahita nkwiyicira ko gasa utazongera kumenyera ngiye kahereye ngiye niba ndi umukozi w'uwanyu ni ngombwa ujye umfata uko ushaka ariko umukinisha abakozi muzi abari bo mukinisha abakozi muzi abari bo jya kumfurira imyenda genda untekere genda ukora ibiki umugira rero nzakwitwikira n'igishirira none ibyo biryo mwirirwa muvuga ngo mbatekere nzagutwika uretse ndaza kubibwira mama nyoko se yangira ati nyoko we yangira ati nyoko arahari ariko uriya mukobwa nazanye n'umunyamwuga mabuja caca aho se nahita ngo urushyi wamabyiwe umunyamwuga wa hehe njye buranginisha umunyamwuga wa hehe uti ntabwo twamubwiye ngo ambwira abo basangira ambwira aho atemberera yigeze abikora bigeze Fabrice wegereye konti yanjye Fabrice uzi amabanga yanjye ya kampani yarangiza akaba aziranye n'umwanzi we kane mwakira icyo kintu mbabarira ubwiza ukuri icyo kintu noneho kugeza aka kanya nkaba naragera ku cyongeraho kandi Fabrice nta kintu n'iki na kimwe mwigeze munkorera yaba ari mu cyaro nta na kimwe yankoreye yaba ari wowe nahaye akazi na icyo gusa muntu nukurunda mufata amafaranga mushyira mu bifu byanyu udush nonaha liste ya Fabrice ubikurikirane ugiye kuzana inuza ugiye kuzana inda ahangaha nuramuka utwite uzabyuke mu gitondo uhita ugenda sinzumve ko utwite cyangwa uzabyarire hano ugize kuba umukecuru ntabwo ushoboye ugize kugenda nk'akanyamasyo ntabwo ushoboye warangiza ukaza kumviriza nakubwiye ngo ibyo wumvise uhita urimira no mu nda ngo pi ku buryo nushaka kujya kuri toilette ugenda ukajya kubyituma wanyumvise wowe gatsinda reba nk'abarozi ko naba birinduriyemo umuntu ijisho reka ngende rwose arimo aranukira tambuka genda tambuka iyo ugiye shananga iyo mubwiye ngo nagenda akagenda nk'akanyamasyo rimwe nzaguhirika kuri ayo masikariye ugende umanuka iyo ngiyo ameze nk'ikimira kireduka mwana wawe wanyumvise ikindi cya kabiri uzajya witondera uriya mukozi unamucunge wanyumvise ikindi ukazajya umutuka turi kumwe ejo atazajya gutya akaba yakuvangira akaba yaguhereza ibintu ukaba wanapfa jya umureka aba ari ngewe umubwira ko ari ngewe umuhemba wowe atazajya gutya akagenda akakunigira mu nzu ubona ukuntu ameze nk'umurozi ubona ukuntu areba ubona ukuntu agenda acunga utuntu twose wagira ngo ni umaneko icyo nkubwiye gusa ucyumve umenye ko bari abana mutavukana mu nda ya zibaho ngaho wowe zibaho wowe urareba ute wowe
uratinyuka ukanambaza ngo ndaho wowe nta n'isoni. Jordan nakwihoreye ugira ngo wankanga. Ntasi niwatinyuka kugira ngo ugarure umugore w'ikirara muri iyi nzu. We urabona narimwe nakubwiye nabi. Nawe utazabona ngo bisinziriye ukagira ngo atora wisake. We turasanye. Ndakubwiye ngo uriya mugore azongera kwinjira ahangaha ariko ntakirubamo. Cyangwa ntakiriho. Mbere yuko aza banzo nyice. Nta n'isoni urabona agasuzuguro. Uraninjira nunansuhuze. Ukaza ukarakaza ushaka ikirara nka kiriya. We hakubyo baguhe nawe biragushiramo wanjijwe. Ndavuze ngo sohoka umusange. Aho hari numvise akubwira. Sohoka untera ibitugu ugende umusange. Nta n'isoni. Urazaho nkanga. Urende bunde biki wowe. Nta soni. Jordan narakubyaye ntiwambyaye. Nutumvira nyoko uzumvira ijari. Cyangwa se wa mugani uzanterura. Sibyo? Uzanterura nkubite hasi. Yashinze bane kurugarukamo. Umugore n'uyu. Va ku giti dore umuntu. Ndakubwira ngo va ku ngoma. Icara kandi unicare neza. Egama aha ni wawe. Terura kapujyane mu cyumba kandi cyane. Nta soni. Nyoko iki? Reka mbyijyanire. Uramaze. Hey. Israel. Ngende rwaserera mu mutwe cyangwa nawe rwaserera mu mutwe wanjye. Udashobora kunyumva. Ugenze ugiye nibura ukagenda ukagarukura ibitekerezo bizima. Kubura cya kindi wowe. Ntekerezo zawe zagiye. Peri ndakubwira ngo shyira hasi. Shyira hasi icara. Niba wemera ko ndi nyoko bukwe nyawe. Ndavuze ngo icara. Kandi torera ibikapu ujyane mu cyumba cyane. Icyumba dore ni ugukatira ahangaha ukinjira mu cyumba kibanza. Uri kunyumva neza? Terura rero. Jordan. Jya guhindura imyenda wawe umugore akwakire. Jya mubase. Nagenda muzarire kamambiri. Nyoko biki? Nyoko biki? Nanjye nasigaye muri byinshi byo gusererana nturi kazi yawe. Nakubwiye ngo Gezaho. Mama, muri mu bwonko kuko mfite stress zatuma nakwica wowe nkakukura umutima nkawurya nawe cyane uri kureba. Umbabaje rero. Umbabaje. Urakurikira. Peri. Jordan. Kwica mama wawe yaguteye umwaka. Kwica mama wawe ndi muzima. Ushaka ngenza ukure mu mutima ngewe. Hari igihe ibyo ukure mubyeyi nzabishira hasi. Nakwiyicira. Mama. Ninde waduteranyije? Ninde? Uriya. Peri yibagiye telefone reka muri telefone y'inyica namaze kumuha telefone ye sibyo? Telefone ye utanyica akazabura umuha telefone ye. Darasize telefone ye. Naho ubundi kunyica se ntushaka kunyica. Ndi nararindiriye na. Njye uragenda mbikurire. Muranyambo ni umwana mwiza. Mani bitari kuri kamera. Nyine umusore twabyaranye yaje hano nabaga. Yego. Icyo gihe yaragarutse mu Rwanda afata telefone yanjye yatumaga Irene mbona n'igihumbi bya kintu yose arayimena. Ike? Arayimena. Wa mu boyfriend wagiye?
yaragarutse gusanga abantu babaga. rega umuntu mwabyaranye Irene arayimena, Afata telefone arayimena yose, akubita hasi. Fone nta nubwo nyine wirirwa gukoresha usibye kujugunya, arayimena. Ngo kubera iki? We yafushye. Se navuga ngo yafushye. Irene nanjye ntabwo nzi impamvu. Ntabwo kakanya nakubwira ngo fone yanjye yemeneye iki. Noneho naricaye, icyo gihe narafunguye aka YouTube channel. Naricaye mbona ubuzima bwose bwanjye burangiriye aho. We yayimenya avuga ati uko byagenda ko na Sifenda murangije. Kandi uri umukobwa wihagazeho, nta muntu wabwira ko ufite ikibazo, yaba nabakiramano wabyihoreye. Ahantu bigera ukavuga jye ubyihorera. Uwo munsi nararize, niwo munsi nazibagirwa amarira narize. Nararize ndavuga koko mana kubera ikintu byose bigenda bite. Hari ninjoro nka saa 7 z'ijoro. Irene namagaye Nyambo. Namagaye Nyambo. Ihangana tubwire rwose. Namagaye Nyambo ndikurira. Muri Nyambo ni umwana mwiza. Mani ko muri mubiki? Ko muri gumatana kandi muri ababesto sha. Ako abantu hose ubukurikirana umuntu. Ubwo wambaye imbere ya besto nyine kari cyo ndi kubaza. Uyu ninde? Ni umudugudu. Umudugudu w'ibiki se? Umukuru w'umudugudu nyine. Nose umukuru w'umudugudu agenda n'inkoni. Jewe uyu nakoro wanyeze ku mafoto ngira ngo no besto wawe. None se. Besto wanje nyine. None se kanze nkubaza. Wowe uri mudugudu agenda n'inkoni azayivanga mu bibazo by'abantu. Icyo ndi kubaza ni gute muri guhoberana nyine mu muhanda no gusuhuza. Mwiriwe. Bamwita Titi. Twiriwe subyitayeho. Ko mara gifungu tw'ikintu cy'besto cya. Kigabo kandi kigabo ndagisuzugura. Wakigabo ndagusuzugura. Nabyo bitatworoheye. None muri gufunga inguni mu muhanda ku mawe. Twafunze iguri cyangwa ndi kumubwira ibibazo bifite. Mama ari mu ibibazo bifite araje kumubwira mu nzu ukamwakira mu nzu paka muvuga muri guhoberana mu muhanda mwe. Yakomanze arasaranyirwa ntabwo rero kumusuhuza. Ngabyorera. Wakigabo. Wakigabo. Kigabo n'abantu wanyu. Wakigabo we. Iyo ndayimena. Ntabwo uzi ibibazo abantu babibereyemo uraza ugasakuza nose nicyo ngicyo bagutoreye. Nose mu mudugudu yambaye imbere yawe muri guhobera no uyu ni mudugudu cyangwa ni mayibobo yigendera. Shida. Niko. Subundi kamaze mudugu. Ubu mama karwari mu bitaro yenda gupfa. Icyo kibazo uraki. Ibyo ntago ari ngombwa ngo wabitubwiye. Nabikubwiye se kuko bakubwiye ibibazo uri mu mudugudu. Ibyo ntago ari ngombwa ngo umukaba wa rugabo. Ndakwiyamye. Genda urebane n'ibibazo by'umudugudu twebwe hari umutekano ubonye twishe. Hari ikibazo ubonye kiri hano. Ikibazo ahantu kiri nuko muri gubenera mu muhanda. Umuhanda se iki si igipangu cyacu ni igipangu. Okay, ikibazo kirari hano. Nyamumaze kujya imyaka ingana. 23. Usubiriza icyo wamwihoreye. Urabese ufite imyaka 25. Muko imyaka 25 uri kuri aho ngaho uri mu babesto abashuri bose babakate. Ive waramukatiye. Ngaho Devura nta nshuti y'umukobwa iba hariko. Oya. Bigusobanuriye se? Ngiye gusobanura ikintu kandi ucyumve nk'ukuri. Irene ngiye nawe ndakatubere ko turi abakobwa. Twarakuranye turi inshuti. Twariganye, twacanye ibintu byose. Abakobwa batangira kugira iyo bakuze. Yego. Ngewe Irene dusoreje rimwe kwiga, wisubona akazi. Wisubona ubuzima bwiza. Wisubona umusore mwiza. Mwise mukora ubukwe. Ngewe Miki sigaye muri bwa buzima nta kintu na kimwe mfite. Urimo urazinyereka boyfriend wanjye yamaye telefone. Boyfriend wanjye yamaye gift y'imodoka. Ibintu uri kumbwira ngiye birimo biransonga. Iki nawo ndakora ikintu gituma ibintu byose bibura. Kandi nyikore nkwereka ko ngukunda ibibazo byose ubamo. Ngerageza uburyo naguteranya no boyfriend wawe nkubwira ati ndagukunda. Umunsi umwe ugira agashida k'ibiceri. Ubi mwaka bikwime. Ubi mwaka umuhungu abikwime. Ubiririre best friend wawe. Ahita gutanga mu pasi ku munayija. Cyane. Kwihuta. Atura boyfriend wawe none nabonaga karimbwa. Ati wowe umuntu utagwa amafaranga. Teka nkwereka ukura amafaranga. Rero reka tugera ku munayija. Ahita abwira boyfriend ati sheri wawe ari he ko namu. Irene ntibazakubeshye abakobwa. Abakobwa nanjye rega ndi umukobwa n'abana beza. Abakobwa hari kurasetsa. Reka mbwe abahungu n'abana beza. Urukumva? Nubwo niyo mpamvu mwiyahura mugira imitima myiza tw'abakobwa yabaye amakara. Niyo mpamvu muzamuhora mwimanika. Reka nkubwire. Ikintu cya mbere. Wewe nimba
nimba ngiye mukobwa nshaka kubika umutima wunga 10 kandi nkababyimba we mungu ukaba utabishobora ubwo ibintu byakunda ibyo buri ari nk'ibintu uvuga nabo ubwabo ntibamenyane niba mani nyine bahita mutandukana mani ubwo tukumve neza miki reka mbanze nkubwira kandi banza unyumve unyumve nyende kubwira nka miki yego nzaza nkubwire ngo umugabo twashwanye kuko utubatse twisohokere mani tumwe birashira ubundi si umugabo ni iki twako tutamufite urana dufite ikihe kibazo ubikubwira ari kubikubwira kugira ngo urwaye rusenyuke ugaruke muri genge yabo yego nta rukundo agufitiye yego kandi wa mugore kukubaha kwawe kwa mbere ni urugo icyo akoze ni urugo pe naho kuvuga ngo abantu mugendana ngo baracyari abakobwa ngo ni bano na bano nta nama bazakugira kuko ugiye nimba ugize ikibazo hamagara marene wawe urabyemera ko hari abagore bubatse bagisa neza kurusha n'abakobwa mu batagira abagabo ingo zabo zimeze neza yego bambwire ntabwo nzi none se ukivuga ibyo utazi buri gihe Irene njye nigeze kuzana mvuga akagambo ndavuga ngo umugore uri kwinjiza miliyoni yibagirwa ubuzima umugabo yamufashijemo nta kintu afite icyo warakivuze ndabyibuka uri kumva njyewe ikintu nabwira umugabo simbujije abagabo ko abagore banyu bakora gukora ni byiza ariko igihe umugore azakora akakurusha amafaranga azakunya ku mutwe yego ko ushobora gukora kurusha amafaranga aga bibaho mani nyine abagore kuntu turemye nabwiye ngo turemenya agasuzuguro noneho bikaba ikibazo umugabo adafite akazi yesu we ntabwo wibuka ko hari igihe yari afite akazi agutunze nyine akumenyera buri kimwe cyose imisatsi buri kimwe cyose kuko akabuze igihe gito sha uri kumva nimba ngewe ndi gukora amamiliyoni umugabo wanjye nta kintu avuze kandi reka mbabwire wa mugani wakubitiraho n'icya kigare cy'inshuti zawe zikubwira ngo umugabo udakora nta kintu amaze mu rugo ibyo bintu byibeshyamo igihe gito kuko ubona ukunzwe ubyarawe n'abantu benshi Irene ku mugore birashira ntabwo bishira ngenza abakobwa bamaze igihe muri ino game imyaka 10 bakira abastar imyaka 10 iri imbere uzi uko bizaba bimeze rega abagore turasaza kandi nta mugabo usaza nabo barasaza nta mugabo usaza bro ibyo niba zakubeshya arakena ntasaza arakena ntagasaza kuko iyo wakennye nibwo tubona washaje ariko ku ifaranga rya n'imyaka 90 umukobwa arakwipevera akavuga ati ntari bamenya abatakara ariko ayo mafaranga ndayakeneye mani ku myaka 90 ufite amafaranga umukobwa akubona mu myaka 25 kumeze neza yego iyo ufite 25 ukennye mba nkubonamo agasaza nta kintu twavugana nese umugore ufite amafaranga arasaza umugore wese Irene nakubwiye ngo icyubahiro cy'umugore n'umugabo ako niyo mpamvu aba ari umukecuru ufite ibifaranga agashaka agasore yirongorera aho gasore zikuntu kaba kamutesha umutwe ureka ndashaka kubaza abantu ngiye mama wanjye bamufunze mfite imyaka 12 mwana imyaka 12 yafungisha umubyeyi gute byanabaye ndi ku ishuri ngiye buriye ngiye navuye ku ishuri mama baramufunze ibyo bintu urumva byagenda nyine wenda isibye ko nawe navuga ngo sinzi icyabimuteye ibyo byo nyine ni ikinyuma yahimbye sinzi impamvu yabikoze nuvuga ngo ni ibintu yahimbye ntiyarazi mama wawe ntiyarazi amateka yawe wapi akabikura hese ko nabonaga ari ibintu ntabagira ngo bipanze bimeze neza man Regis nyine aragenda akicara wagapanga ibintu ashaka kuko muzacunge buri gihe iyo aje kumvugaho ibintu nyine by'ibinyoma niwe muntu wa mbere witereka uri kubyumva ibyo kuvuga ngo biriya byo nkubwije ukuri katari ko kuri nta mwana ubaho wafungisha nyine niyo mama we yaba yicubiza uko utajya kumurega barabafungisha je rero si bibaho abana bafungisha abana je nako ku myaka 12 si ugwamenye ujya kurega none ngiye byaranabaye ndi ku ishuri icyo yango ni cyabaye ikibazo gikomeye uvuga yuko utazigira umubabare yes cyongera kibyara ibibazo byose yagiye gukora ikiganiro kwa Chita avuga ko nabishaka tuzahura akansaba imbabazi yego ngiye musubiza ko nta mbabazi namuha akeneye imbabazi yagenda akareba mama kuko niyo yasebeje akamusaba imbabazi mama yazimuha nanjye tukiyunga suko namusubije yego ibyo birarangira ko biri mu bintu nabyo biba byaramubabaje ntabwo mbizi kutamuha imbabazi yego turi kuri live Dumbara joininga kuri live yacu turamuzamura aga aravuga ngo hari agasore imba aravuze ngo agasore nyine Dumba nta mutima mu babikorana ariko nawe agira defo yo gushaka kugunganyisha abantu Dumba ntago ajya bigambirira
wenda ashaka kutabigambira Dumba ntajya bigambirira ahubwo ashaka kwivugira ibintu bigahita nko gutera ibuye mu gihuru imbwa zigahita zisohokamo nyine Dumba ari ukubora ashaka iganirizaga wowe naga na Regis oya ye naga kuri live hari ukuntu ashaka gupostinga nka Regis akahita nyandikaho nk'amagambo mabi uri kubyumva cyaka akampostinga njyewe akahita yandikaho amagambo mabi Regis njye nshaka kubibona nkajya ngo Regis niwe wamutumye cyangwa Regis ayibona akagira ngo ni njye watumye Dumba uri kubyumva aga kandi mujye muvuga aga n'umuntu w'umugabo kubona Dumba burya postinga Regis akanyandika amagambo mabi ntabwo aga byamushimisha n'umuntu w'umugabo aho ngaho buri kubaho ku mugore we ntabwo nyine bimushimisha yanzamura mu bundi buryo cyangwa yafasha mu bundi buryo ariko adapostinze Regis ngo aze afata amagambo mabi kuri njyewe atiyubashye Dumba ko mugiye kumuziza ubusara Dumba ko ari ikimara oya njye ntabwo ndimujije ubusa nyine ndi ari ikimara si washatse mvuga ikibazo mubona inandara ya byose ntabwo bonye Dumba yibye kuri kamera ati ndi ikimara njyewe nyine ndikubwira ngo nta mutima mu babikorana nose ikimara kigira ikosa kuko amara no kubikora akampamagara uri kubyumva uzi ko ikimara batakirega ariko nagende uri kubyumva Sabe urabona ikimara bajyanye muri ribuse mbwira icyo wabonye shana bakujyana biri muzima uri kubyumva ngo Dumba wamusabira ibinini hahandi hakora iki niho gishoboka ngiye Dumba nta kibazo mufiteho Dumba ndashaka kubyandikaho kuko yumva aribyo bimujemo kuko turi inshuti sinibaza ko mwavuga kuko turavugana kuri telefone okay ibyo ngenda Regis yabona bikamubabaza cyangwa nayabona bikambabaza niko nagiye kubona njye no Regis ko mba nanamuborotse kuri Instagram TikTok WhatsApp akosubura ku muryango bigende gute Miki njye ariko ni amahoro oya byo ntabwo bitanga amahoro ahubwo ni wowe uburemerewe namuborokoye se sinakubwiye se ngo uzabireke njye namuborokoye kandi nabyiza bizagufasha namuborokoye pe njye kubona mbona turi kuri tele yanjye turi gushutinga abakinnyi banjye barambwiye ngo dore kapitene atangiye gupostinga aho umugabo aguye ngo ndi arenza utwatsi umugabo ngo agiye gutera inda mu gasozi ngo gutya na gutya ariko abandi njye ni nyuma yuko akoze ikiganiro avuga ko muhuye yagusaba imbabazi nawe akavuga yuko ntazo wamuha nibyo icyo wakoreye iwanjye yego none reka tugere ubwo ibintu byose uri kumva nagiye mbasana ku byagiye bigenda ibintu byose yagiye yiyumva ntabwo nigeze muvuga izina ntabwo nigeze ngira ute we yicaga ariko aho umuntu yakwibaza impamvu nta na rimwe hari akarundi musore kuko se wenyine mwagiranye ibihe by'urukundo reka tuvuge gutya muri industry ni njyewe si we wenyine muri industry ni njyewe ariko harundi bamenye mwabyaranye nawe yigeze gukora ikiganiro yes we use nta na rimwe araraka reka rero nkubwire intandaro yo kugira ngo bagire bakoreshe Sam ikiganiro nyine wumve ko abantu bagenda barema Sam n'uwo mwabyaranye bagenda nyine barema ibibazo bo baricaye baravuga ngo ariko ubwo si ni muri yasaga avuga ngo nafungishije mama baricaye batekereza Regis n'uwo mujama wese njya kumuvuga w'umunyamakuru ufite channel ni inshuti baranabanye mu nzu bo batekereza nyine ikintu ngo bakora kikambabaza nyine ntabwo numva impamvu uwo mwabyaranye adashobora kurakara hakarakara umuntu mutabyaranye nta kintu kiba cyabaye ese ninde wabwiye ko rega umuntu twabyaranye dufitanye isano idashobora guhinduka nyine twahuje amaraso ibyo ntabwo buryo ntabwo dushaka kubukuraho kandi ibyo bintu ntabwo ashaka kubyinjiramo nabira ibyo byo kumukoresha ikiganiro baramuhamagaye baranamwishyura uri kubyumva urabizi ko ari igihe umuntu aba atameze neza mu mufuka agendera muri ibyo baragenda bikurira Muranyambo ni umwana mwiza mani bitari kuri kamera nyine umusore twabyaranye yajana nabaga icyo gihe yaragarutse mu Rwanda afata telefone yanjye yatumaga Irene mbona n'igihe umva ibyo kintu yose arayimena arayimena wa mu boyfriend wagiye yaragarutse gusanga abantu babaga rega umuntu mwabyaranye Irene arayimena afata telefone arayimena yose akubita hasi phone nta nubwo nyine wiri gukoresha usibye kujugunya arayimena ngo kubera iki we yafushye se navuga ngo yafushye iri nanjye ntabwo nzi impamvu ntabwo kakanya nakubwira ngo phone yanjye yemeneye iki noneho naricaye icyo gihe narafunguye aka YouTube channel naricaye mbona ubuzima bwose bwanjye burangiriye aho we yayimenya avuga ati uko byagenda ko na Sifenda murangije kandi uri umukobwa wihagazeho nta muntu wabwira ko ufite ikibazo yaba nabakiramano wabyihoreye ahantu bigera ukavuga jya ubyihorera
uwo munsi nararize niwo munsi nazibagirwa amarira nararize ndavuga koko mana kubera iki ibintu byose bigenda bite hari ninjoro nka saa saba z'ijoro Irene namagaye Nyambo ihangane utubwire rwose namagaye Nyambo ndikurira muri Nyambo ni umwana mwiza mani bitari kuri kamera yego namuhamagaye ndamubwira bigenze bitya ihangane Miki narangije namubwira ati fata moto nsanga hano ndi na fone nari mfite yego nashatse hano nandika nimero ye yereka motari njya kumureba ikintu nakoze namuhobeye ndarira gusa ko nta kindi kintu mfite cyo gukora yego mani Nyambo yambaye hafi pe mvuga iki se mvuga nyine aka gacano Ongera bagwa ko babwiye mbere sibuka mubaze tuzadora tugusabira sabo agacano bakiba dusaba sabo agacano bakiba dusaba ma ibintu tuzabivamo oya none se tumutwe kumukomeza koko so mukore cano banyarwanda mukore subscribe aka gacano mwongere mugakunde nako nakanyu n'abanyarwanda nakacu twese mushyigikiye abashyigikiye maniyori ushyigikiye maniyori abashyigikiye kuko twese turi abantu turi umuntu umwe n'ugataha umugabo wanjye mukore subscribe guys ya channel dore barayibye n'indi barayiba komeza tumwereke urukundo kubera ko gukanda aho hantu mukanda kuri ka kantu gakanda kukazogera kuko birakunaniye tugateza imbere uyu mubyeyi karayiki koko akantu kanda ku kantu gutya gusa ukamara n'akazogera aka kantu uri kumwariza kandi n'ubundi amamega yaguze ntutayakoresha n'ubundi arayajyana kuri TikTok cyangwa bayatware rero gukanda kuri ka kandi ubundi ukavuza akazogera ubundi natwe tukumvugiraho ntacyo bitwaye tugashyigikira Kagoyire Films tukareba ko nawe yatsera imbere afite abana 7 n'umutware urumva ko bakeneye kubaho kandi dore rwose niwe nta wundi iyi telefone yangu ni namugure telefone gukoresha akazi none asigaye ayifatisha n'ibiganiro mana yaje ko ndabyavuyemo ibiki bivamo baratari kubeshya uri seriye byavuyemo ni ukuri kwicara umuntu utazi ko 16 najya bari iki umukameramani wa Kagoyire yavamo nande nababwira abakunzi banjye mere bamusizeho ngira mere ntabwo arwaye mutabona ameze gutya mbega arwaye ntabwo arwaye n'ubuzima turi muri shuri turi mu katsi hanyuma hano dufite ibitaro bikodeshwa cya kintu kiraremera bisaba ko warateruye icyuma ibi ni ibitaro bya prive byitwa ibi ni ibitaro bya prive byitwa byitwa Kagoyire Films ibitaro niko byitwa unanyambaye wawe urukara ubu ngubu njye nameze gute ko nyako nawe wawe urukara ubu ngubu so guys ibi bitaro ni ibyacu umurwayi ni uwacu ntabwo arembye ko mumureba ni muzima usoma niyo n'amafaranga urinjiza mu mujyi muri hano ngize ko bahora baziba agacano rero ka maniyori na komanda uzadutesha umuhanga icanagora dusaba sabu nayo turayirambiwe iyi niyo ya nyuma niba kwiba ubu usi nyambo zitwara nanjye kujya mpamba n'abahereza telefone muri uyu mutindi uhora yibica no yakaguye arakagushanga arakihehesha isusa igisura cyangwa isuka nta mukobwa mwiza utuka nawe nta gisura urabuze igisura ariko niki ko bayigize umuntu utari uw'iwacu ibyo bintu tujya kwama mbere ibyo mwebwe mwagiye kuragira kandi igitoki kivaye n'imwe igitoki njye nari mbizi ko igitoki bagitema ku giti karakurare
kumubyare kumva kunsina ariko kubera ukuntu njyewe nagombaga kubata mu bari mu biti ubu bari kuri amagambo sinabavugishije nashaka kubamenyesha ko nyuma y'ibyo amata ava ku igare kandi ubiburanaho azaza bisobanura reka mubaze akabazo kamwe ariko Miki nako muri Miki ngo wanyu harya ngo murorora cyane mworora n'amasinde amasinde nayo murayorora amasinde ntabwo tuyagira nta masinde mugira ntabwo tuyorora amasinde se bayororera amasinde sha ntabwo muyorora amasinde barima bategereje ayo ngayo abaho yo mu murima bambajije ayo barayorora kandi ayambaye reka nkubwire muve muri ibyo abantu bakurikiye Kagoyire film shamure mukore like na subscribe ibi ngibi turimo bindi ibyo biganiro bindi muzabikurikirana ubutaha babijeje ko tuzabibaha ariko mubanze mudukorere icyo gikorwa kandi mushaje cyane sawa uyu ngo niwe mukobwa mwiza tugira muri Kigali kubita kuri mu bantu bose twajyanye kuri set nkakora ikintu cy'ubwo nkamukunda nkabatuye umuntu ndamukunda hari umuntu wamfashe video mbona mama niyo yashwanye nkajya ngira ngo niwe bayifashe nkabona yashwanye ngumva ngiyo video ngo sinjye hamye ibona ngo zana nyisibe mama niyo ari barabamufotora atabishaka ndiye kuransanga ni video yanjye yashwanye yarwanye nambara inkuru ashwanye nyine ngiyo video ngo nago meze neza ukuntu nyine nari imeze ngo nago meze neza muri iyo video nagashaka kijya hanze ngiyo video ntabwo ijya hanze ngo nahijya yewe I miss someone. Keep missing him. We don't care. Not him. Ntabwo ngushyira Yes. kosa narekorere. I miss my mom. I know. Yes. Thank you for understanding. Thank you, mom. And I want so nyuma y'ubuhamya abatumiwe bose bazakirwa muri mwene data mwere views ubuntu muri ibyo unyemereye ni ibiki bivuge ndabyanze usa bisiki yari hamu urumva ihenze nabe nari hamu shange ndashaka ikiraha nshaka project kandi hepfo hari abantu hari utuproject twa make yewe tukaturya twinshi tugeye ndagusabye ndakwinginze tugomba kujya kurora uwo muntu yakukopeye kuri mirongo ziriya posheti ni ukuma n'umunsi umwe tuzarya imbwa mugani wa Brian ni gute bagurisha narazimaze muri Kigali ngo Kicukiro ngo buriya bugari bukiza bwa Cincinnati semera sha mwana wanjye akaze mane guha umugisha muraho neza mumeze neza wanyweye amata ari ngo yitwa Tiene wanyweye amata abantu mutaza Tiene wo kwakira n'ubuye Tiene tufaka chapati zirahari yego ufite sheri Genda ndamutse Ntagaraboneka nicyo gihe ariko ngo uzabitubwire neza niba baramubona bikorere njyewe mfite sheri njyewe twakimbaza njyewe ndashaka umukunzi yewe baguze gift oya nyine ndashaka ndashaka umukunzi oya ndakurashanya umukunzi uzi ntabugira umeze ute ufite imodoka waguriye gift sheri wawe umuhereza agapapuro kanditseho ngo okay nyuma y'akazi ubanza uvuga ko ndi anti wawe nari na mukuru wawe ariko umwana ajya mu kazi akibagirwa isano okay none yaravuze mu kiganiro byaramucambye avuga ngo nikuze wanjye ngo mama wavugana kwa kandi tugira icyo dupfana kwa papa ntabwo ntabwo byari byancanze ese bivuga ntabwo bisobanura ndabonye icyamamare Sabeta acanganyukirwe Sabe yarambwiye batuma abantu bacanganyukirwa Sabe aragusekera ugahita wibagirwa igisubizo wagiye kumuha iki kibazo akubajije
sabe uraza gukatinga ngo bazi ibyo nshaka ndajya mubaza ngo yego ewana aranyihorera koko barambona bambona imboga mu menyo. So guys nari ndi kubabwira ibyo nshaka umukunzi muri buna wanjye namujibije ariko aramufite yamuguriye gift y'ubururu gandera izi gift y'ubururu uwo twagafashe nka mama nasho no kugira umwana ibanga kwa agapapuro kari kanditseho ubuzima busanzwe buri murashaka gutendeka kandi si byiza. agapapuro kari kanditseho ngo I love you so much anaseka neza. ngiye kujya nkangisha isano none se ugiye kumbwira umubyeyi wakira inkwano ejo nkongera hoya uriya nyine uwa nyawe twambaye tumuritse wa viyuzi tugiye kumushaka wanya twa tumuritse wa viyuzi. Hi guys sikambe seriye tambuka boss wanje ni ikigogi inyana yimbwe ahubwo narubonaga rutumbitse amabinga wanyina ngo aho bivunja ku mabinga inyana yimbwe sashawe gicucu yarambabaje ninjiji yizeheze no kwiga ntiyize nta nubwo kize reka nawe yigeze yiga mama rekeye gorye kiranga kitagira ubwenge ko bakize kama heru urugori twese nta mutima rugira rumva urumva rero ubwiraga bati nyura rukamuraya kubireba ni igicucu kigorye gusa nayimbwa reka dusenge dusenge mwana maze gutuka umuntu Mani tubabaye gusize umuntu mana yego cyakorote nari ikigogi sasengera ibyo turya mwana nari bindasenga tugiye kujya utuntu Nyarwanda Chano yagarutse Chano yagarutse Chano yagarutse Chano yagarutse Chano we Chano we Chano we Chano we Chano zagarutse Chano zagarutse Chano zagarutse Chano zagarutse Chano zagarutse turarira muri koperative Muri koperative akazu gatowe oyo uracyabaye singibi sa byaruye Vendi barabyaruye da arabyaruye mwita mitsutsu mitsutsu ari full package tutaza kukubona kuri kwiba sabe kutari agasenda yo mazi muri quartier yabuze none se ubwo ndavuga ni reka nze kuyivomera ubwo n'undi gacererwa bidomo twaje tuvoma aha abantu bazigwa turacererwa bidomo kandi tujya kuvoma igipfunsi ari igipfunsi utwaraga amajerekani abiri se yego ndavuga amavoma amajerekani 15 ku munsi mu rugo 15 ku munsi kandi yavanamo ahantu hasi byo kubeshya mwana zamuka byatara urukumva undi amajerekani mamazi urimo amazi nyine kubera ndebe hanagura turebe tugamureze akoroka kandi yanugure uzuruzuye akiraga cyo kubeshya mwana reba mureze singiye n'irozo inoze reko uri kugenda wayo twabiri mani wala ndebe tuba turi abasore mwana izindi basiri mana avomaga amajerekani 15 kunuza ku munsi gayibazo tungura mwana uko nyine utabishobora se guteruka nihanagura wagira ngo twaye bala tworoshye turaho ngaho mwana twaravomye papa wala uri muri yibutsa wala bihe bya kera ugikora no kazi k'amazi watwazaga abakecuru